Kuti mukurikire televiziyo y'u Rwanda turabasuhuje ndi Cleophas Barore muri uyu mwanya dufite umwanditsi wanditse igitabo navuga ngo cya siporo kivuga kuri siporo siporo ariko nanone hari igihe umuntu avuga siporo abantu bagatekereza umupira w'amaguru imipira nka basketball volleyball isiganwa ry'amagare n'ibindi ni siporo ngira ngo benshi muri mwe mwakoze mukiri bato ntabwo ari ugukambakamba sinzi niba ari siporo ni umukino yanditseho tugira ngo urebye iyi foto wese yibwire uwo ari wo atiriwe anasoma umutwe w'igitabo ariko birajyana yanditse rero kuri siporo yitwa gusimbuka urukiramende ni siporo abanyarwanda bakoraga cyangwa n'ubu bashobora kuba bagikora ariko itakigaragara cyane ni siporo nk'uko muza ku byumva yari igezweho mu gihe cyo hambere uyu munsi kuki yaba itakigezweho niba hari n'abayikora kuki itakigaragara mu birori byagenze bite ibyo bibazo biraza gusubizwa n'umutumirwa ari nawe wanditse iki gitabo ni bwana Bugingo Emmanuel tugira ngo tubikaze muri iki kiganiro akaba ari we rero umwanditsi w'iki gitabo Bugingo Emmanuel kandi akaba ari umuyobozi wa siporo muri minisiteri ya siporo n'umuco ni mu kanya rero ntimujye kure turi kumwe nawe ntabwo agamije kutwibutsa ibyo bihe byatambutse ahubwo turaza kumenya impamvu hisemo kwandika kuri siporo yitwaga cyangwa yitwa gusimbuka urukiramende ntimujye kure Bwana Emmanuel ko hariho imikino gakondo myinshi itandukanye kuki gusimbuka urukiramende ariwo mukino gakondo mwumva mwahisemo kwandika kuba narahisemo kwandika kuri uyu mukino kuri iyi siporo gakondo reka nyite gutyo umukino gakondo ni impamvu ebyiri iya mbere ni uko mu mikurire yanjye mu mibereho yanjye nagiye nkunda gukurikirana ibijyanye n'umuco nyarwanda muri urwo rwego ndangiza kaminuza icyiciro cya lisansi nanditse ku ruhare rw'ingoro z'umurage w'u rwanda zamize mu kwigisha abaturage aho rero nakunze gusura iriya ngoro y'umurage w'u rwanda iri i Huye uyigezemo wese hari foto abona y'umuntu wasimbukaga cyane iyo foto iri no muri iki gitabo imwe muri foto nk'iyi ngiyi aho mu 1900 iyo uyirebye kuri legende yayo ubona umunyarwanda arasimbukaga metero 2.5 igihe cyose nagiye nsuramize byagiye binkurura ngatekereza ubwo bushobozi abanyarwanda bari bafite ngatambuka nyuma iyo mu mirimo yanjye nagiye nkora naje kuba umuyobozi wa siporo rero iki gitabo kirahuza navuga ibyo nkunda byitwa umuco w'u rwanda nanagizemo ubushakashatsi cyane cyane ko ndangiza kwiga nabwiye ko aricyo nakoze ubushakashatsi
hanyuma nkabihuza n'umurimo nkora muri iki gihe noneho ubuyobozi wa sport kugira ngo bemere kuri iyi nashatse guhuza uyu mukino gakondo uri mu muco nyarwanda ndetse na sport umukino ufite nanjye nibaza ngo kubera iki umukino utakiboneka cyane mu Rwanda noneho ndavuga ngo reka mwandikeho mucukumbure ndebe ubundi ibanga ryari rihe kugira ngo tugere kuri biriya bigwi u Rwanda rwari rufite none cyabuze n'iki ngo ikomeze hanyuma twakora iki kugira ngo n'umugihe kiri imbere u Rwanda rwongere rube indashyikirwa muri siporo rwahoranye iri mu muco nyarwanda twakongera gute kwisubiza ku ruhando mpuzamahanga abanyarwanda kongera kuba intyoza bose mu kugira neza wabase bwana Emmanuel waba wari usanganywe amakuru kuri uyu mukino wo gusimbuka urukiramende mu Rwanda rwo hambere ku buryo wageze muri mize wabona iyo foto koko ikagushitura wari ufite amakuru kuri iyo sport amakuru nari nsanzwe nyazi nk'umuntu w'umunyarwanda wakunze no gusoma ibitabo ndetse no gukurikira amateka y'abantu bo hambere nari nyazi ariko iriya foto imwe nasomaga imwe numvaga igihe cyose ntageze ikongera ikabinyereka mu buryo navuga ngo bunyegereye nubwo ari ibintu byabaye kera ntaranavuka bikarushaho kugaruka cyane mu mitekerereze yanjye no kureba uburyo nagira uruhare mu kubyandikaho ntangira ndangiza kaminuza ariko muri njye hagumamo gahunda yo kuvuga ngo ari byo nkwiriye kugaragariza abanyarwanda bwana Bugingo hari umuzungu witwa Lord Vampy Vampy n'umwe mu bagize uruhare mu ishyirwaho ry'ingoro y'umurage w'u Rwanda nawe ubwe avuga ko iyo shusho iyo foto ya mutungu yayibonye akumva hari icyo yabikoraho biza kurangira nta n'icyo abikozeho ariko wowe uyu munsi mwarakoranye niba mwarakoranye ndagira ngo twumve collaboration yanyu yari ku ruhe rwego icyo yagufashijemo ni iki kugira ngo wandike iki gitabo ya murakoze cyane nkuko mubibona igitabo twacyanditse turi babiri ndi co-auteur nawe ni co-auteur icyo yafashije cyane cyane ni ibintu bibiri icya mbere ni ukugira ni ukubona ku buryo butworoheye ibitabo dukuramo amakuru muri iyi pariti yitwa historique y'iki gitabo urabona ko twagiye mu mateka yo gusimbuka ibyinshi rero twabikuye muri mize ya Terivirne ni mu Bubiligi we ahafite ni iwabo yari afite byari bimworoheye kugira ngo tubone aya makuru ari yanditswe mu bitabo ndetse ari no kubona za filime zimwe na zimwe mu byo twagiye twifashisha mu kwandika iki gitabo bisanzwe muri iriya mize ya Terivirne icya kabiri hari no gushaka yafashe no gushaka amafaranga kugira ngo igitabo gisohoke kuko ibitekerezo umuntu aba bifite akabishyira ku rupapuro ari ukugira ngo bisohoke ari igitabo nk'iki ngiki bisaba n'amafaranga kugira ngo bijye muri maison d'édition yagizemo rero uruhare kugira ngo tubone amafaranga nirwo uruhare yagize tukaba twarafatanije kucyandika gukosora amatexte n'ibindi bintu ese byarakoroheye kubona amakuru kuri uyu mukino wo gusimbuka urukiramende ntabwo byanyoroheye kuko iyo umuntu agiye kwandika icya mbere ufite igitekerezo igitekerezo ukagishyira mu mutwe wawe ukumva ibitekerezo byinshi ufite urashaka kubishyira mu gitabo kandi igitabo nanone ukabanza ukagitekereza ni ikihe gitabo nshaka kwandika ntabwo ari igitabo kibonetse cyose nka twa tundi twahuye umuntu yajyaga abona cyangwa igitabo gifatika umuntu ashobora gufata mu ntoki akabonamo amakuru ahagije ntabwo uri byanyoroheye kuyabona nubwo ntavuga ngo byarangoye cyane kubera ko habayemo collaboration cyangwa se ubufatanye bwiyimize ndetse n'uyu mugabo w'umunyarwanda witwa Jean Baptiste Nkurikiyinka uba hariya mu Bubiligi byafashe umwanya ariko birashoboka ugiye ku rupapuro wa 22 ndetse na 23 rw'iki gitabo bigaragara ko amakuru ubuhamya ku gusimbuka urukiramende uko byakorwaga wifashishije abasaza batatu n'amafoto yabo wayashyizemo umuntu yakwibaza ngo
kuki ubifashishije abasaza ngira ngo no kugera ku papuro 2025 abasaza babaye batanu abasaza nibo bonyine bazi ibyo gusimbukura kiramende nta bandi bantu bari babize ntabwo navuga ko abanga bagusa ariko abanga bakiratoranya nagendeye ku bintu bibiri icyambere narivye ko anabantu bari barize bari barize muri kiriya gihe niba tugiye mu kwandika igitabo nk'iki navuga kijemo ubuhanga kijemo nka rushishi scientifique habamo gutanga ubuhamya ariko ubuhamya nanone urabuvangura ukavuga ngo ninde mubuhamya ubuhamya buganisha mu murongo w'ubumenyi nshaka akaba niwe wabubwira ati narabyumvise narabibonye ariko adashobora kubisobanura neza aba rero bari barize muri kiriya gihe cyabo cyo ni kimwe nagendeyeho icya kabiri nagendeye no ku bamwe na bamwe bari no mu nzego z'ubuyobozi bakoranye bakoze mu nzego z'ubuyobozi mu gihe cy'abami bakoranye harabakoranye na Rudahigwa cyane cyane bivuga ngo babibayemo barabirebye abantu babaga ibwami cyane cyane barize gusimbuka b'intyoza babaga ibwami uwabaga wese ari umuhanga cyane urusha abandi yajyaga ibwami kugira ngo ataramire umwami ataramire abashyitsi b'umwami benshi rero muri bo babaye n'ibwami bari mu buyobozi ku buryo gutanga ubuhamya bwabo numvaga bifite uburemere ndetse n'igisobanuro kiruta icyo undi muntu wese waba warabyumvise kimwe n'abandi bose ubwo baguhaga amakuru kuri uyu mukino wo gusimbuka urukiramende wayakiriye ute wumvaga muri wowe ufite ishyushyu ryo kugira ngo uyu mukino ube wagaruka agaciro haya amakuru yabo basaza reka hari mbanze nsubire ku cyitwa gusimbuka igitabo cyitwa gusimbuka urukiramende yego ariko iyo ugiye mu muco w'abanyarwanda gusimbuka byari byiganje mu buzima bwabo bwa buri munsi urebye n'intore iyo zihamiriza hari amafoto wenda nabereka ibona intore mu gihe zihamiriza iyo bajya kugwa mu nka nk'uko mu muco w'ikinyarwanda tubyita iyo ubona baba basimbutse bageze ku rwego navuga rutangaje ubonye amafoto yabo iyo bahamiriza barasimbuka cyane icya kabiri gusimbuka urabona nk'iyi foto ubona yasimbutse urebye n'aba bari hano hirya ni kuri paji ya 55 iyo nk'iyo baboneye hamwe ukabona ifoto yabo bashobora gusimbuka bahamiriza bakagera hafi muri metero n'igice ujya hejuru ni ukuvuga ngo ntabwo bashobora kuba intore yemewe utazi gusimbuka icya kabiri hari abanyarwanda mu byo batozwaga mu itorero habagamo no kurwanirira igihugu no kukirengera iyo babaga bari ku rugamba afite icumu mu kuboko kw'iburyo afite ingabo mu kuboko kw'ibumoso iyo yabaga akurikiye umwanzi niba agiye agasimbuka urugo cyangwa nakubiye ntiyarisimbukaga agaca mu rugo rw'imiyenzi kugira ngo yihishe umunyarwanda ingabo y'umunyarwanda yasimbukaga urugo akamutanga imbere iyo umwanzi yashoboraga guca reka mvuge iteme batandikagaho ibiti umugezi umwanzi yashobora kuvuga ati umunyarwanda arankurikiye none reka nkureho ibi biti nsenye kugira ngo ntaze kubona uko yambuka umunyarwanda yari tunatunaga agasimbuka akaba yamusingiriye ahubwo agikuraho bya biti gusimbuka byari mu buzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda no kugenda uretse n'abagabo bari ku rugamba n'abagendaga bisanzwe ntagendaga guhura n'imigezi hirya no hino yaragendaga agasimbuka ibyo ntabwo byamuberaga inzitizi gusimbuka byari bifite akamaro mu buzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda ariko noneho reka ngaruke ku kijyana no gusimbuka urukiramende nari mvuze gusimbuka muri rusange gusimbuka urukiramende byakorwaga nk'umwe mu mikino abanyarwanda bakoraga cyane cyane abo urubyiruko ndetse n'abandi bamaze gukura hakazamo n'igice cyitwa kurushanwa kugira ngo murabizi mu kinyarwanda baravuga ngo
atasimbutse ha handi babaga batambitse kagati fite uko byitwaga byitwaga n'intere uyu munsi ni imvugo idashimisha uwari wese uvuga ngo igihe ufite intego imbere yawe wihaye ubugomba kwigeraho iyo utayigezeho babyita iyo mvugo iganitse idahesha icyubahiro uwari wese aha rero navuga ko gusimbuka urukiramende byari bifite akamaro cyane cyane ku bana b'abahungu nibo basimbukaga abana b'abahungu mu buzima bwabo bakurikije n'inshingano yabo babaga bafite muri sosiyete cyangwa inshingano babaga bategurirwa kwaba ari ukuguhamiriza kwaba ari ukuzarwanira igihugu kwaba ari ukwirukanka basiganwa kwaba ari ukurushanwa mu gusimbuka habaga icyo bitaga guhiganwa kurushanwa muri domaine zitandukanye iyo yazagamo ugasanga wabaye uwa mbere warushije abandi yagororewe yawe iryo shema ryo kwakirwa n'umwami yamugabiye ishyo ry'inka yamugabiye gutegeka umusozi runaka akamushimira kubera iyo mpano yabaga afite murabyumvise rero Emmanuel Bugingo ati gusimbuka ubwabyo abanyarwanda barasimbukaga ku mpamvu zinyuranye ariko no gusimbuka urukiramende byo bikaba umukino wo kwishimisha watangiye ari umukino wo kwishimisha hirya no hino mu bana b'abasore mu bana b'ingimbi ariko uza no kugera ubwo umukino wageze ibwami uba umwe mu bishyirwa kuri gahunda y'ibirori bikomeye by'igihugu ndagira ngo rero ntimujye kure turacyari kumwe nawe kugira ngo atubwire noneho uko uyu mukino waje kuzima noneho anatubwire icyatumye uyu mukino yumva yakongera kuwandika wose arashaka ko uyu mukino ugaruka mu buhe buryo murakoze turizera ko tukiri kumwe namwe inshuti muri iki kiganiro igitabo tuganiraho ni ugusimbuka urukiramende cyanditswe na Bwana Emmanuel Bugingo agiye kutubwira imwe mu mpamvu zaba zaratumye yandika kuri iki gitabo uretse kuba yarize ibijyanye na sosiyoloji uretse kuba yarabonye ifoto ikamushitura muri mize yacyanditse agira ngo bigende biti niga sosiyoloji nyuma naje kwishya k'umuyobozi wa siporo muri minisiteri ya siporo n'umuco ndetse niga no kuyobora siporo ku rwego rwa masters tuvuga dushaka nifuza ko yatera imbere cyane cyane ko iri mu mateka y'u Rwanda noneho abanyarwanda bakanumva ko atari siporo nk'izo bigishijwe ziturutse ahandi ahubwo bakumva ko n'imwe muri siporo abakurambere bacu bari bafite n'imigi bumva cyangwa ko twagira na none u Rwanda rukongera rukamenyekana cyane cyane ko nk'uko nari nibwira muri page ya 10 niba nibuka neza no ku no mu bindi byasunitse hari umugabo witwa John Bell ni umunyamerika wanditse avuga ko umuntu yabyita imagining champions ko abanyarwanda baba bitaga ko ari abahanga cyane ndetse baba barusha n'abandi ku isi akavuga ati ibyo ni amarangamutima yabakoronizaga wenda we ukabona se nawe rufata ko umuzungu yicaraga hasi umunyarwanda yasimbuka akamufotora ari hejuru noneho uko yakabonye ari hejuru akabona wenda asimbutse ibirenze ibikenewe ariko muri demonstration zagiye zikorwa page ijana na cumi na kabiri yego nk'iriya page ijana na cumi na kabiri aho wenda bafashe umutambiko agahagarara niba ahagaze ubwe arapima metero hafi ebyiri yongeyeho amaboko arazamuye ariko buri munyarwanda yasimbutse araharinga cyane ubwo ifoto ye ntabwo ibeshya bigaragara ko batayifotoye bari hasi uriya John Bell rero yasaga n'uho avuga ati ibi ngibi bavuga ko yasimbutse metero ebyiri ni amarangamutima y'abakoroni ni amafoto ni montaje avuga ko abanyarwanda basimbukaga tubizi kuko icyo umuntu atabyandika ngo abigaragaze ibi rero no kubyandika ni no gushishikariza cyangwa se kuvuga ngo urubyiruko rwacu rufite impano muri mwebwe kuko twagaragaje ubushobozi mu bintu byinshi n'ubushobozi gusimbuka urukiramende birashoboka cyane cyane ko biri mu maraso y'abakurambere bacu noneho kera ntabwo
byitwa gasporo kwa kwivuze sporo biba bivuga amategeko agenderwaho mu marushanwa icyo kitwa ibindi bibyarwa bishiraga aho bishira mu gice cyitwa imyitozo ngororamubiri batozwaga urubyiruko rw'abanyarwanda sporo ibaho imyitozo ngororamubiri ifite amategeko ayigenga anahirwaho mu marushanwa bagatanga amanota bavuga ngo iyo tuza kuba twarabonye amahirwe yo kujya muri mukino olympique yatangiriye mu gihugu cy'ubugereki nk'uko tubisoma mu mateka tugahuriye n'ibindi bihugu abanyarwanda bashoboraga kuza mu bahanga ba mbere sinavuga ngo wenda bariho ba mbere ariko ndahamya ko babivuze mu bahanga ku rwego rw'isi aha rero numva ko impano turazifite ubushobozi turazifite ni nacyo nsoza navuze muri iki gitabo ntabwo nagisoje ngo kirangize ahubwo ni ukuvuga ngo ibikurikiraho ni ibihe ubungubu ndi muri gahunda yo kuvuga ngo dushake ubundi bushobozi hakorwe ubundi bushakashatsi kuko byarakozwe byagaragaye ko abanyarwanda bafite impano noneho tuvuge ngo tugiye kongera gukora indi faze noneho aho twakompanya urubyiruko rwacu tukaruha imyitozo ikwiriye tukaruha kurya bihagije tukaruha kwitozanya n'abandi tukareba ko ubushakashatsi twakoze nonaha butatubeshya kandi ndabyizera mu gihe kiri imbere na minisiteri noneho ishyigikiye uyu mushinga kuko siporo ntabwo ari iyanjye n'iy'igihugu ko abanyarwanda bafite impano bashakwa bakaboneka bagafashwa kugira ngo za mpano baziteze imbere mu gihe cy'amarushanwa ari imbere yaba imikino olympique yo muri 2022 bitadukundiye muri 2024 tuba dufite abatleti baduhagararira tuvuga ngo abakinnyi bacu bagiye hariya ku rwego rw'isi bagiye guhatanira kuzana umudari kugira ngo tugaragarize n'abari baranditse ibi baba ko ari iby'abantu bishyizemo bahimbye babone yuko ari ukuri k'abakurambere bacu batabeshyerwaga ahubwo byari ibintu byabo ku rupapuro rwa 67 rw'iki gitabo urupapuro rwa 67 rw'iki gitabo uvuga ko abazungu mu myaka ya za 30, 40, 50, 60 bageraga mu Rwanda bakirizwaga uyu mukino ukanabatangaza ku buryo ubwabo bagiye bifotozanya n'abasimbuka urukiramende bakifotoza hanyuma icyo gihe umuntu yanavuga ko no mu nyandiko bandikaga bavuga ati twageze mu gihugu abantu bishimye bakirana abandi urugwiro bakanabakinira ariko bakagaruka kuri umukino wo gusimbuka urukiramende bwana bugingo uragira ngo uyu mukino ube nanone waba kimwe mu biranga u Rwanda nk'uko icyo gihe iyo bandikaga ku Rwanda bavuga bati twabonye ahantu abantu bakora siporo basimbuka kurusha ahandi twageze muri make mu mvugo y'iki gihe gusimbuka urukiramende bya branding u Rwanda wa mugani w'abakoresha izo mvugo zivangavanze byakongera kumera nk'akaranga u Rwanda mu ruhando mpuzamahanga ndabyemera kandi ndumva ko binashoboka nk'uko bivuze igihugu cya Kenya bivuze atletisme ku isi bahita bakubwira ati Kenya kubera ko nko kwirukanka ahantu harehare za marato za demi marato ku rwego rw'isi imidari ya zahabu ni abanyakenya bayitwara nanjye bumva ko ugusimbuka urukiramende ukurikije imiterere y'igihugu cyacu relief ituma abantu gusimbuka utanasimbutse hari aho utabasha kuba nubwo turi muri Kigali hari ahantu ugenda ugasanga hari ibiraro za ruhurura buri munsi aho tugenda buri munsi gutera intambwe ugasimbuka biza mu buzima bwa buri munsi bifasha abantu kubaho nubwo muri Kigali ruhurura zirubakwa zigatwikirwa bikagenda neza ariko iyo ugiye mu bice byinshi by'igihugu gusimbuka biradufasha uyu munsi imiterere y'abanyarwanda bafite uburebure irabemerera ko bashobora gusimbuka ariko noneho nanabyemera nkurikije recherche scientifique yakozwe hano ntabwo ndi buvuge n'umuntu ubyifuza cyangwa nk'umuntu upfa kuvuga gusa kuko ngira ngo nuko mwabisomye mu gice cya gatatu kigaragaza ubushakashatsi buri scientifique bise analyse du mouvement nuko usanga
abanyarwanda kutavuze ngo basimbukaga metero imwe na mirongo n'ebyiri na mirongo itanu ariko mu gusimbuka kw'abanyarwanda nk'uko mubibona habaga hari akantu kabanziri kenshi ni agasindu cyangwa n'ibuye umunyarwanda yagendaga agasimbukiraho bikaba ena ikamutiza imbaraga noneho mu kwiga mu buryo bwa siyansi ubona niba arasimbukaga metero ebyiri aka gasindu kabaga afite na santimetero ari nka mirongo itatu ndetse na mirongo itatu na mirongo itanu na ena kamuhaye ukaba yakuraho na santimetero reka tuvuge nka mirongo ine noneho tukavuga ngo umuntu aramutse asimbutse bisanzwe mu buryo bwa kinyarwanda kuko mu kinyarwanda babanzaga amaguru imbere mu buryo bundi iyo bita fosi buruke babanza umugongo asimbuka aje inyuma ariyo turavuga ngo nitubona umunyarwanda usimbuka mu buryo bwa gakondo abanza y'amaguru akasimbuka metero na mirongo icyenda n'ibiri biraba bivuga nta kindi asimbukiyeho biravuga ngo wongeyeho ka gasindu basimbukiragaho kakamutiza intera byaje bikunze birahita bikumvisha ko gusimbuka metero ebyiri na bitari ibintu bigoranye barabibonye rero rwose umwe mu bana b'abahanga afite n'ifoto hano gusimbuka ku buryo bumworoheye metero na mirongo icyenda bitamugoye cyane reba n'imyitozo yihariye yakoze yitwa kanyangara yohani harimo ifoto ye muri demonstration za muvuma haje ariho simbuka byaragaragaye rero ko bishoboka mu buryo bwa siyansi ntabwo ari byo umuntu navuga ngo ndifuza ko nk'umuyobozi wa siporo siporo yakongera gufata intera nk'iyo yari ifite ndetse ikanarushaho byaragaragaye umunyarwanda yarabigaragaje yasimbukiye hano navuga kuri paji ijana na mirongo itandatu na rimwe uyu ni uwitwa jean kanyangara urabona kuri itandatu n'imwe hariya ni seri z'uyobyaga asimbuka ariko kure hariya kuri sitade amahoro ni paji yose urabona ni ahahera aho hepfo hose uragaragaza agenda asimbutse metero na mirongo icyenda ndetse ku buryo bunamworoheye bigaragaza ko uwo mwongere wo ka kandi basimbukiragaho mbere yo kugera kuri iriya ntego baba bagasimbuka byakora ko ajya kure cyane ya metero ebyiri bivuga rero ngo umuntu asimbutse nako atojwe yaba imyitozo myiza akarya neza agafashwa mu gihe runaka akitoza bihagije rwose abanyarwanda bakongera kuba intyoza muri uyu mukino kandi ntibishinzwe noneho ariko ntibishinzwe gahunda ihari nicyo bongera gushaka abana bafite impano tugafatanya na federasiyo y'imikino ngororamubiri mu rwanda abo bana bagatozwa bagakurikiranwa ku buryo twakwiha nk'imyaka umunani bavuga ngo abanyarwanda bagiye kujya batahana imidende ku rwego mpuzamahanga mu gusimbuka urukiramende ngibyo rero ngicyo icyamuteye kwandika igitabo ku gusimbuka urukiramende murabyiyumviye ntabwo tuvuga byinshi igitabo cyanditse mu gifaransa cyanditse no mu cyongereza urebye amafoto ari muri iki gitabo ukareba umwanya bagifasheho nk'uko abisobanuye wavuga uti burya hari ibintu byinshi byazimiye bikwiye kongera kugaruka kuko byari bifite agaciro kandi n'uyu munsi ntacyo byaba bitwaye abantu bakoze iyo siporo n'abazungu bageraga inaha bagatangarira siporo yatumaga mu rwanda rw'icyo gihe abarukoragaho inyandiko bavuga bati twabonye igihugu kirimo abantu bakwakiriza akanyamuneza bakwakiriza ibyishimo bakakwereka nabo ibyo bashoboye reka rero tumushimire namwe tubashimire ahasigaye tunyuze muri make ni igitabo cy'amapaje ijana na mirongo itandatu n'atandatu ntabwo twavuga ngo muri iyi minota ibiri kubiyemo byose turabivuze nahawe nahacu kwishakira icyo gitabo tukagisoma tukarushaho gusobanukirwa neza impamvu nyamukuru yo kwandika kuri siporo yo gusimbuka urukiramende ibihe byiza aho muri hose thank you